Bombori bombori. Bombori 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 bombori. Baba dira nyansi niwe oya wimvugiramo please. Ah ariko ntabwo niyo tinga mic yawe. Umva icyo navuga ko Mutangi tuze mu rukiko rwa gahenerezo. Icyo navugaga. Funga nago nshaka kurara nyasi Rosemary. Mureka gufatana mu mashati no mu majipo. Hey, ntabwo nifuza ko dukubura mu mara. Rosemary. Hano mu rukiko rwa gahenerezo dutanga ubutabera mu mutuzo. Umva icyo navugaga. Funga nago nshaka Bikabaye ibyo nabyo nabasohora mu rukiko rwa gahenerezo mwareba nabi nk'abaponda ponda ntabwo nifuza ko dukubura mu mara. Rosemary Maria Rose nako Rosemary ndagusaba gutanga ituze ntabwo ari wowe ushinzwe gutanga ijambo hano mu rukiko rwa gahenerezo. Ikindi icyo kirahure cya wayini ntabwo wemerewe kukinjirana mu rukiko. Ni mutange ituze rwose ntabwo dushobora gutanga ubutabera mu kavuyo. Kandi ndongera kubibutsa ko muri uru rukiko iyo nshu urubanza ndararama byanaba na ngombwa nkarerembura kugira ngo mbashe gutanga ubutabera. Ndongera gusaba Marara na Inyasi gukuramo amataratara. Ikindi murasabwa kwicara no kugabanya kavuyo hano mu rukiko. Hey Rosemary na ndongera kukwibutsa ko mu rukiko bibujijwe kwicara utandaraje. Hey ikindi nkwibutsa nuko atari wowe utanga ijambo muri uru rukiko. Hey nijye we utamanza mu rukiko rwa gahenerezo. Bombori bombori wemere gutanga ijambo gusa. Hey hano rero mu rukiko rwa gahenerezo kwakiriye ikirego cyatanzwe na Rosemary niryo zina rye cyakoze irindi ndabona ryarasibanganye. Uyu Rosemary akaba avuga ko avuka mu mudugudu wa Biryogo akaba arega ari hamwe na Bwana Marara wo mu mudugudu wa Nyabwishongwezi. Hano kuri uru rupapuro rwanjye ndabona irindi zina rya Marara ritagaragara ngo iryo yabatirijwe mu ishyamba ubwo yari inyeshyamba ngo yaryibagiriwe ku murinzi. Naho uregwa muri iki kirego cy'uyu munsi nta wundi ni Bwana Rusagara. Cyakora nawe ndabona izina rye ryagenze bitese ntabwo rigaragara. Uyu Rusagara akaba ashinjwa ibyaha bikomeye birimo kuba ari umufatanyacyaha hamwe n'abandi bagabo batavugwa muri iki kirego ngo kuba baravuze ko nibiba ngombwa ngo bazakora mu matama uyu Rosemary. Hakaba hari n'abandi bavuga ko nibiba ngombwa bazamukora mu matako y'amahina rero. Iri nirashoboka? Itone Rosemary. Rosemary, tanga ituze mu rukiko rwa gahenerezo. Nibikomeza, ndagutera ishoti hanze. Dutangira iburanisha ry'uyu munsi, nagira ngo nongere nsabe umwanditsi w'uru rukiko ko ibivugirwa muri rubanza byose nta kigomba kumucika, agomba kubyanza. Nagira ngo ntangire mbaza uwatanze ikirego Rosemary atangire atubwira. Ese ubundi Rosemary wowe na Nobo muri bantu ki? Njyewe na Nobo turi abantu bigenga bari aho ngaho. Ngo muri abantu bigenga? Ibyo ko numva ko ari igipindi nka cya kindi cy'inkotanyi. Rosemary ndongera kukwibutsa ko kuvuga ibinyuranyije n'ukuri mu rukiko rwa gahenerezo bihanwa n'amategeko. Ahubwo tubwire mubarizwa muri heshyaka. Njyewe na Nobo nta shaka tubamo. Reka kuvuga wirebeshwa hasi, uvuze ngo iki? Nta shaka tubamo. Okay, nta shaka mubamo. Ibyo nabyo mwanditse urukiko rwa gahenereza byandike, urukiko ruzabikorera iperereza.
ikindi urukiko rwa gahenerezo rwifuza kumenya impamvu sigaye wikubana na Marara kugeza ko mutangira n'ikirego icyarimwe mu rukiko rwa gahenerezo Rose Mary giza ukuri urukiko ikidasanzwe wabonye muri uyu mugabo witwa ngo ni Marara Nobo ni umuntu nabonye muri bake babaye mu nkotanyi uvugisha ukuri akavuga n'amateka hashize impamvu nahisemo Nobo Nobo ni umugabo ubabwiza ukuri na yamabanga y'ubwiru bwa FPL abanyarwanda mudashobora gupfa mumenye akagira defenda ko ari imwe na rimwe ajya yivumbura akagira umujinya ibyo uvuga nibyo umujinya wo mwishyamba waramukurikiranye naha hanze Rose Mary yezo y'umugara biba bibi Inyasi kumanika icupa mu rukiko ntabwo uzi ko bibujijwe mu rukiko iyo ushaka ijambo umanika agatoki ukavuga icyo ushaka ngaho fata ijambo Rose Mary itwara ubuvandimwe bwawe na Marara nta muntu ubukwaka Inyasi ibyo uvuga nibyo hano mu rukiko rwa gahenerezo ntabyo ubuvandimwe ahubwo mureke dukomeze tubaza Marara atuviri muzi muzingo ibi birego bagushinja Niko mara harya ngo imigambi yaba bagabo iteye iti abantu babagabo bafite ishyaka bakora menace ngo bagira gute mara bakora menace koko ku muntu w'umudamu ubona iyo menace niyo bayikora ku muntu w'umugabo koko bakaba ariwe bitaho kumara iminsi ngahe barimo kumugambanira ngo ukuntu bazamugirira nabi bakari nabimwandikira iki kirego ko kitoroshye message ngira bisemo zo kumporera threat zuko bashaka kunyica izo message zaherejwe n'abantu bo muri arendise abantu babagabo bakora amabinkaya ubwo se umva wewe atari kibazo kibazo Marara niko inya muratinyuka abantu babagabo mukagambanira umuntu w'umugore koko uri mu binyoma urabeshyura tarataza urakubita hino birashoboka uri mu binyoma ngo arataza niko mara niba waje gutarataza ukavuga n'ibinyoma mu rukiko rwa gahenerezo ibi nabyo byagukoraho ngiye kubita mara uracyari nta gukimenya ibibaho inyanya imwe iboze ije mu zindi zira urinde wowe Marara urinde ntabwo ngiye najya mu nyanya za uri umuntu wo hasi cyane mutange tuze mu rukiko rwa gahenerezo Marara inyasi Rose Mary mureka gufatana mu mashati no mu majipo ntabwo ngiye najya mu nyanya za uri umuntu wo hasi cyane irata Rose Mary urukiko rwa gahenerezo urakwihanganishije ugabanye no gukupfora mu rukiko nabyo ntabwo ari byiza ariko urukiko rwa gahenerezo nanone rurashaka kumenya ukuri kuri ubu bugwa muvuga hari abanyarwanda biteguye kugirira abandi nabi kandi baba hano hanze ubwo se umva wewe atari ikibazo kibazo Marara message nangira bisemo zo kumporera threat zuko bashaka kunyica izo message zaherejwe n'abantu bo muri arendise ngo abanyarwanda bashaka kugira abagenzi babo nabi hano hanze ibyo birashoboka se hari abanyarwanda biteguye kugirira abandi nabi kandi baba hano hanze niko mara wowe uravuga iki kuri ibi birego Rose Mary avuga kuri aba bagabo ngo bashaka kuzamukora mu matama ikintu kigoranye cyane ni ukumvisha Rose Mary ko bari ari rero nta kintu bashaka kumutwara ubwo kandi none se mukaba mwazanye ikirego cy'iki mu rukiko rwa gahenerezo kandi wumva ntacyo bashobora kumutwara ariko mara kuko urumva ibyo bisobanuye ni ingunguru iri mu busa itakuza gusa n'urusaku rw'ingunguru yuzuye mu busa oya inya aho nawe urakabije ubwo ushatse kuvuga ko urukiko rwa gahenerezo rwaje kuburanisha ingunguru ingunguru iri mu busa oya Bombori, bombori.